Reka amakuru yacu tuyerekeza mu karere ka Muhanga. Umusekirite yakurikiye imbata mu cyuzi cya Muhanga. Uyu musekirite agiye gufata imbata, irangije imbata irirukanka ijya hirya y'amazi. Uyu musekirite arangije yikubita mu mazi ahita ahaburira ubuzima muri kampanyi ntari buvuge, gusa bacekinze kuri kamera basanga uyu musekirite koko yaragiye gufata imbata, arangije ahita anyerera mwano mazi yikubitamo ahita haburira ubuzima. Turaza kubigarukaho rero mu kiganiro turi buze kugirana n'abaturage. Reka amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Rutsiro, mu murenge wa Nyamirama. Mu karere ka Rutsiro abaturage babwiye Kidasamura TV Rwanda ko babangamiwe no kuba bakora urugendo rw'amasaha asanga 15 bajya mu isoko rihuza Rubavu na Nyabihu, kubera ko isoko ryabo ricuruza amatungo kugera n'isaha ryasenyutse batararicururizamo. Ubu ngo bakaba n'igitekerezo cyo kuri sana bafite, bakaba bari gusaba urwego rw'ubuyobozi cyangwa ubuyobozi ko bakubakirwa irindi soko, kubera ko barwiyemeza mirimo bubatse rino soko barabasondetse bitewe nuko iri soko nta n'icyumweru kimwe bigize baricururizamo ryahise risenyuka. Abaturage bakaba babangamiwe no gukora urugendo runini cyane bajya mu rino soko rihuza Rubavu na Nyabihu. Bavuga yuko no hantu bashora amatungo yabo bitewe nuko nta soko bafite. Ubwo rero bari gusaba nimba bakubakirwa irindi soko. Ku murongo umuyobozi w'akagari yatubwiye yuko iri soko rwose bari kubishyira muri bije kugira ngo baryubake, abaturage bareke kuzajya bahora bakora ingendo, kubera ko iki kibazo bakigejeje ibukuru. Bivuga yuko bategereje amafaranga kugira ngo batangire bubake rino soko. Gusa bahumurije abaturage babwira ngo mwino minsi nimwe mwigora mujya gushakisha amaramuko, gusa ibingibi natwe tubirimo turaje tubikemure. Ni incamake y'amakuru. Niba bwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Reka amakuru yacu nyahere mu karere ka Muhanga. Umusekirite w'umwuga wakoraga ku ishuri ntari buze kuvuga yakurikiye imbata iri kugenda hejuru y'amazi mu iki kiyaga, gusa ntago byaje kugenda neza, yahise arohama mu kiyaga ahita haburira ubuzima nk'uko twagiye kureba kuri kamera. Koko dusanga uyu musekirite wakoraga akazi k'umwuga yarohamye mu kiyaga cya Rukondo, ayikurikiye ngo ayifate, birangira arohamye mu mazi ahita yitaba Imana. Bivuga yuko rero ibingibi ari we wabyiteye cyangwa urupfu rwiwe niwe waba warwizaniye, kubera ko nta kuntu ari gukurikira imbata ziba mwano mazi ngo abashe kuba yayifata. Kuri kamera twakurikiranye amashusho uburyo ki yararimo ashaka gufata inyimba, arangije aranyerera arohama mwa kino kiyaga, birangira ahaburiye ubuzima. Ni inkuru rero yababaje abantu benshi, yabaciye intege. Abandi batangira kwibaza ati se izi mfu ziri kumvikana na amahoro bambeye, ese izi mfu ziri kumvikana bimeze bite? Ndetse n'umugani wawe nawe wabyibazaho. Mu karere ka Nyagatare ngo umwarimu yishe umugore wiwe afatanyije n'umwana we. Dusimbukiye nanone ngahandi ngo umusore ngo yanywese makombe ngo ahita apfa. Uyu nguyu nawe rero nganyereye mwa kino cyuzi ahise apfa. Urumva rero ko ni ibintu bitumvikana my friend, mu minsi ibiri itandukanye. We ibi bintu birababaje cyane kandi biteye agahinda. Ngayo nguko rero nuko nkuko byagenze. Umusekirite akaba yamaze kuva mu mwuka w'abazima, akaba yitabye Imana, akaba azashyingurwa ku itariki zisanga 15 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2025. Akaba yajyanwe mu bitaro ngo barebe nimba bamugarura ibuntu, gusa nta yandi makuru turabona. Nituza kubona andi makuru turaza kubamenyesha. Ubwo reka amakuru yacu tuyerekeze mu karere ka Rutsiro. Abaturage babangamiye no gukora urugendo rw'amasaha 5 bajya mu isoko rihuza Rubavu na Nyabihu, kubera ko isoko ryabo bashoramo amatungo ndetse baryubatse rigasenyuka nta n'ibyumweru 2 bimaze. Bavuga ko ryasenyutse nta na rimwe baricururijemo.
abaturage bakaba barimo bavuga yuko rwiyemezamirimo iri soko yaryubatse nabi, bakaba basaba niba bakubakirwa irindi soko kubera ko bagorwa no kugenda n'amaguru bitewe n'ahantu bagemura amatungo kuntu ari kure. Rero ibingibi bikaba ari bimwe mu bibabangamiye cyangwa bidindiza iterambere ryabo. Bavuga yuko rero bibaye bikunze batwubakira irindi soko ku muyoboro wa telefoni n'umukuru w'umudugudu. Ubwo ngubwo we yatubwiye ngo tuhite tubariza ku kagari kubera ko bagiye kuba bitanze ku kagari babaza ku karere, gusa ibisubizo byose twabibona ku kagari. Twahamagaye Joseph umuyobozi w'akagari atubwira yuko ibingibi rwose bigiye gukorwa mu minsi mike kubera ko ibingibi babigejeje ku karere, barimo barashaka bije ihagije kugira ngo bubake rino soko abaturage batazongera gukora urugendo runini cyane. Gusa umuyobozi yavuze yuko aba baturage mu gihe isoko ritaraboneka baba bihanganye bakaba bakora runo rugendo kugira ngo babone amaramuko ndetse n'imibereho, kugira ngo iri soko naryo rizaze nibura hari icyo bafite. Gusa abaturage bavuga yuko rero ibingibi bituma bajya mu bihombo cyangwa bagwa muri maka bitewe no kuba bakoresheje expenses nyinshi cyane, kubera ko ibingibi ngo biba bibarambiye. Gusa iyi ni inkuru nziza bishimiye cyane, baravuga ngo Kidasamura TV Rwanda isanzwe ikemura ibibazo byinshi, n'ibingibi izabikurikirana paka birangiye. Gusa niko bimeza n'ibindi nagiye nyemura byinshi cyane kandi birarangira, ngiye no ku karere njyayo nkabaza ibibazo by'abaturage. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha, Imana ibarinde. Uyo wakoze subscribe uruw'agaciro, ibyo tugizeho ne tubikesha, ibyo twenda kugeraho niwe tubikesha. Ngiye nitwaga Kidasamura, urw'inkonogoto bakora rugakongoma. Murakoze cyane, Imana ibandindire weekend nziza, ubuzima buzira umuze, Imana ibaha amafaranga n'ibindi bitandukanye mwifuza cyangwa mwayisabye. Murakoze cyane.